bakunzi ba radio nyine basuhuje kuri uyu mugoroba. Ndi kumwe na Kayumba Rugema. Kayumba Rugema aba muri Norvege. Kayumba Rugema akaba abarizwa mu ishyaka RNC, ariko impamvu namuhamagaye kuri uyu mugoroba ni uko narebye ikiganiro Olivier Ndihungire yatanze kuri YouTube muri imwe muri televiziyo zo mu Rwanda, avuga ko Kayumba Rugema ari ukora amabi yose yakorerwa i Bugande, atuma abanyarwanda bahohoterwa. Ndavuga ni reka mbaze Kayumba Rugema niba ibyo bintu bamuvugaho uko bimeze. Kayumba Rugema wiriwe mwiriweho radio inkingi. Ye Kayumba Rugema rero ngira ngo abenshi ntabwo bakuzi ko kuri radio inkingi n'ubwa mbere uhageze, wakwibwira abadukurikira kuri radio inkingi? Ya nitwa Rugema Kayumba, ndi nta byinshi ndibuze kuza kwivugaho. Ikintu nyamukuru gitumye nza kuri radio inkingi no kuvugana nawe musabye Yezu, musabye Imana Gaspari, ni ukubera yuko u Rwanda rukomeje kunshyira mu majwi, bibe mu binyamakuru byabo, bibe kuri za radio, bibe kuri za televiziyo, kandi rumpuza n'Ubugande. Aho kugira ngo u Rwanda ruvuge ku mabi yarwo rukora bitari mu Bugande gusa, mu karere ndetse no ku isi hose. Maze Gaspari, wumvise ibiganiro bya Nduhungirehe, ukumva Rugema Kayumba w'impunzi mu gihugu cya Norvege, ukumva amarira y'umwana ameze nk'ay'umwana w'impunguzi abarira yiriza amaze gukora amahano, ubona mabi koko yiriya ngoma ya Kigali yabicanye. Nduhungirehe ati Rugema ni wafashe Gatsinzi akanabyigamba. Ye bavuga ko mwafashe witwa Gatsinzi Fidele muri kumwe n'uwitwa Mukombozi, si ubundi ibyo byo gufata Rugema Kayumba ni ukuvuga ko bavuga ko mu Bugande mugafata abantu mukabashyira hese? Ntabwo nabyumvise. Rega nibyo byo ngibyo nyine Gaspar nshaka ngo dusobanurire abantu. Kigali kubera yuko ibishaka kwica abantu iyita abashe kubica kiba ikibazo, niyibishe ntago ishirwa ahubwo igira inyota yo kwicana abandi. Rero umuze wabokamye nanga imico mibi yabokamye yo kwita abantu bananiwe kunyicira i Bugande, kubera yuko nigeze kujya i Bugande nkurikiranye umugabo w'umunyarwanda ariko w'umunorvegiye wabaga ahangaha aho bita Manuel Munyaruguru, ngiye kujya kubaza ibye, ngerayo mpura n'izindi nzirakarengane, abapfakazi bapfusha abagabo babo bishwe na leta y'u Rwanda, cyane cyane abantu babikoze ari polisi ya Kayihura icyo gihe yategekwaga na Kagame, na ambasade y'u Rwanda biranababaje kwita ambasade kuko ni terrorist cell ikorera mu Uganda iyobowe na Mugambage, ariko abantu bakore ibyo bikorwa bibi by'urukozasoni byo kwica abantu, byo gushimuta abantu mu gihugu cy'abandi, byo kwibasira impunzi z'abahunze, bikorwa n'umusirikare wo bita Burabiyo James. Abi Bugande? Yes, abi Bugande ni military attaché. Ari muri ambasade? Akaba ari brigade ya Geno. Akabikorana n'umupolisi wo bita Ismail Baguma. Nicyo gihugu cyo nyine ku isi ngira ngo gifite polisi attaché kikagira na military attaché. Ibyo bivuga iki se? Ntabwo kugira ngo dusobanure abatwumva, police attaché na military attaché ni iki bwo ngubwo? Izo abo ubundi polisi ntago igira attaché muri diplomasi. Abo n'abantu bari muri ambasade y'i Bugande b'abanyarwanda, umwe akaba w'umusirikare attaché, undi akaba n'umupolisi. Umwe akaba Burabyo, undi akaba nde? Ismail Baguma. Ok. Maze mbere yo kujya Uganda nahamagaye Ismail Baguma umupolisi, ndetse nanahamagaye Burabyo mubaza ku bintu by'ishimutwa ry'impunzi,
mubaza no kwishimutwa rya munyaruguru na bagenzi be bari bagiye mu bukwe mu Bugande. Abagabo bose icyo bakoze bakupaga amasimu. Icyo nakoze negera inzego zari zishobotse harimo Norwegian Refugee Council, umuryango w'abanorvegiye ushinzwe impunzi, nawe basobanurira ngerageza kureba kujya mu nzego z'ububanyi n'amahanga za Norvege, mbona bidahagije kuko hari hamaze gushimutwa n'abandi banyarwanda bari bavuye mu Bubiligi, hari abari baravuye za Canada, noneho nk'inkambi za Nyakivara, iza Cyaka ya kabiri n'ibindi bice no muri Kampala byari birenze ibikorwa by'urukozasoni. Bari bamaze kugera aho bica n'Abagande. None se reka dukomeze tugira muri abo bashimuswe, uretse munyaruguru hari abandi batubwira lisiti ni nini cyane, bakeya umuntu yavuga nibura kuko abantu bakeya bashyizwe bakorewe lisiti urutonde ni abantu bagera kuri 64. Aba ni abashimutiye mu bice bitandukanye bya Kampala n'ibindi bice bya Uganda, ariko nk'igitero cyagambwe na polisi ya Kayihura hari Marcel Gatsinzi wari uhagarariye Leta y'u Rwanda icyo gihe yari ashinzwe Ministeri ya Disaster and Preparedness y'ibiza no gucyura impunzi, biyo bagabye ibitero mu nkambi ya Nyakivara mu 2010, bagabye igitero mu nkambi cyaka kabiri barasa impunzi zanze kurira amabisi n'amakamyo. Bavuga yuko izo nkambi zose zaguyemo impunzi zigera kuri 200. Urashaka kuvuga ko abasirikare bo mu Rwanda baje muri iyo nkambi igihe Gatsinzi yategekaga bakarasa impunzi mu gihugu kindi? Bakoresheje polisi ya Uganda, bakoresheje ambasade yabo, bakora ibintu bitari byemewe n'amategeko mpuzamahanga. Ntabwo impunzi zicurwa ku gahato, noneho niyo ushyize n'ako gahato ntabwo ukwiriye kurasa impunzi. Barabarashe abakecuru n'abasaza n'impinja barabikandagira. Mu binyamakuru bya Uganda byagaragaje ko hapfuye abantu batari hasi ya 200. Icyo gihe ni ukubera ko kare Kayihura nyine yategekaga polisi y'Ubugande, yategekaga cyane rwose. Ni ukuvuga mbese ko yari inshuti ya Kagame? Oya, yakoreraga Kagame. N'ubu muryango wa Kayihura uri i Kigali kwa Kagame, nka Noheri 2017 niho umuryango we wari uri. Noheri 2016 niho bari. Bizinesi za Kagame ziyoborwa n'umuhungu wa Kayihura uwo bita Rudahigwa zarandani, niwe wari uri muri misiyo yo gucyura umugogo w'umwami Kigeli we n'umugore we muri Amerika, niwe batangaga ku kayabo k'amafaranga yo gutesha agaciro umugogo w'umwami Kayihura n'ukuboko kwa Kagame gukora amahano. Hanyuma rero ngaruka ku kintu cya Gatsinzi Fideli na Nduhungirehe, ntago nigize mpura na Gatsinzi, ndetse Gatsinzi ariko se ubundi kuvuga no gutandukwa Gatsinzi uwo nguwo ni iki kukiba maze Gatsinzi kamvuge Gatsinzi wababaje Kagame ni umuntu wakoranaga na Kayihura bya hafi n'inzego z'iperereza zo hanze za external y'u Rwanda na polisi, ariko cyane cyane yakoranaga na Dan Munyuza, agakorana na Francis Mutiganda. Aba ni abantu na uwa gatatu bakoranaga n'Ibingira, ariko bose bakoranaga na Kagame bya hafi, bakorana nako na Kagame bya hafi. Rero inzego z'iperereza za Uganda kubera yuko u Rwanda ruzisuzugura cyane, ntabwo bumva yuko Uganda ifite inzego z'iperereza zikora, ahubwo barangiza bakabeshya kubera agasuzuguro kabo, kavuga ngo Kayumba South Africa niwe utegeka inzego z'iperereza za Uganda, cyangwa se bakongeraho agasuzuguro bakavuga ngo Rugema Kayumba
niwe wafashe abantu mu Bugande. Rugema ndi impunzi. Rugema ikintu cyabashajije ari byo nshaka ngo tugarukeho Gaspari. Nagiye ntwaye petition. Petition yo natwaye nonse petition natwaye nari ndi kumwe n'abagenzi banjye. Petition twayitwaye mu biro bya European Union mu ishami rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu y'i Kampala i Kampala mu Uganda. Abo bagenzi bawe nibande ku nibatari banga wenda ntago ari ibanga, ni umupfakazi biciye umugabo bita Prosebona Bana akaba umugore w'umudamu w'umugandekazi. Umugabo we yari mu numwe mu baprinsi b'abanyamurenge uwo bitaga Rwema. Undi mupfakazi nuwo bita Barungi Fiona. Barungi Fiona umugabo we nawe yashimuswe na leta y'u Rwanda. Aba bantu bombi babashimuse kubera yuko bari baranze gukorera leta ya Kagame mu bikorwa by'urukozasoni byo kwica abantu. Undi wo twari turi kumwe ni umuntu wo bita Sura wamanya. Aba bose ni Abagande, nta Munyarwanda urimo, ariko bose bakaba ama victime b'iyo ngoma ya Kigali. Twafatanyije gushaka impunzi z'Abanyarwanda zakorewe nayo, ziciwe abantu, ziciwe imiryango, harimo famile ya Nsaba Gasani, harimo famile zirimo na n'iyo miryango yashimutanywe na Munyaruguru. Dukora petitioni dushakisha abavoka kugira ngo turege leta y'u Rwanda ibikorwa by'ikorwa. Ariko noneho tugiye mu gutaruka ngaruka ku ntuza kuri ku nama twakoranye na European Union. European Union yahamagaye ambasade zose ndetse n'iy'u Rwanda irimo, bahamagara Kale Kayihura wari ukuriye polisi, maze European Union ihamagara uhagarariye European Union mu Rwanda muri iyo nama yari Kampala ku itariki 14 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na 17. Iyo nama twari turi kumwe n'abakongomani nabo bari bahagarariye impunzi kuko nazo zari basiwe. Abantu tutabashije kubona hari hari abakongomani. Inama rero twayiteguye mbere ya 14 uhagarariye European Union ishami ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu wo bita Sabrina ahamagara Kayihura twicaye aho, ahamagara na Mugamba ajye twicaye aho. Nibo batanze itariki 14 y'ukwezi kwa 12 yuko twese tuzahurira mu biro bya European Union tukavuga ku kibazo cy'ishimutwa ry'impunzi z'Abanyarwanda ndetse n'abakongomani. Kayihura amaze gutanga itariki icyo yakoze kuko ubwo ntabwo twari twapetishoninze European Union gusa, twari twapetishoninze Parliament ya Uganda ndetse na Perezida ubwe Museveni twari twamupetishoninge. Ni ukuvuga mbese mwohereza iyo nyandiko yanyu? Yes, twohereza iyo nyandiko itabariza Abanyarwanda dusaba yuko n'abashimuswe n'abishwe bakwiriye gukurikirana. Nahuye n'umuyobozi w'ishami rya Loni UN United Nations High Commission for Human Rights wo bita Janvier. Nagerageje no gushakisha ukuriye ntuza United Nations High Commission for Human Rights, I mean for Refugees. Abo bose babashije kuza muri iyo nama yabaye ku itariki 14. Kayihura mu gitondo itariki ku isaha 3:30 kuko inama yagomba gutangira saa 4, uwo mudamu Sabrina aramuhamagara ntiyitaba. Yamuhamagaye gatatu saa 4 zigeze, abandi ba diplomate bamaze kuhagera n'abahagarariye izo ambasade zigera mu 8 zo mu bihugu cyane cyane ziri mu bihugu byo mu Burayi
bamuhamagaye gatatu baravuga bati Kayihura yabuze, Mugambage yabuze, dukomezemo n'inama. Bansaba yuko ntanga introduction, introducing a topic, nangwa si cyatumye duterana. Mbasobanurira ibintu by'ishimo twari abantu. Ari HCR ntigira icyo ikora. Ari ishami rya Aroni rishinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntibagira icyo bakora. Imiryango mpuzamahanga nka European Union ifatanya n'u Rwanda mu bikobwa rw'iterambere n'imibereho n'imiyoborere myiza, ugasanga nta kintu babaje Leta y'u Rwanda. Maze ikintu cyo twashaka kubereka, abantu bacu barapfuye, abantu bacu baricwaga, abantu bacu barashimutwaga. Ariko twarababwiraga tuti uko Kagame batunga intoki uyu munsi, uko Kagame batunga intoki uyu munsi, abashinja yuko mwashyigikiye Leta yakoze jenoside, ejo nituzaba tutariho n'abana bacu bazababaza ibintu byo mukora na Kagame kwa amafaranga yanyu amaze nko gufata atomic bomb ukayaha ikihebe, ukayiha ikihebe kugira ngo kihimure kubo cyanga. Ntabwo byari ibyo byonyine byo twavuga. Mu gihugu cya Uganda cyicirwamo abantu, u Rwanda tuzi neza ko nabaye umusirikare, nakoze mu nzego z'iperereza za Kagame bya hafi binamwegera n'inzego ze za presidence, ishami rimushinzwe rya Republican Guard, nakoranye n'inzego zabo z'iperereza. So, nababwiraga n'ibikorwa barimo gukora mu karere by'iterabwoba byo gushaka kwerekana ko akarere kose katagira security, ari nta ngabo bagira, ari nta bashinzwe umutekano bagira, yuko ahantu honyine mu karere hari umutekano ari mu gihugu cy'u Rwanda. Impamvu bakora ibyo bikorwa nta yindi ni ugushaka ngo aba investors nabo se abinvestisseri be kujya mu gihugu icyo ari cyo cyose kindi mu karere usibye mu Rwanda. Urashaka kuvuga mbese ko inzego z'iperereza z'u Rwanda zijya gushyira akaduruvayo mu bihugu bikikije u Rwanda kugira ngo berekane ko u Rwanda ari urwonyine rufite umutekano cyane rwose? Ni biri muri programu ya Leta. Ni ndakubwira, wumvise si ijambo rya Kagame ejo bundi mu mwiherero, igambo ko yacuze inkumbi sendashongana hari izinde muri Nairobi muri 1996, ibikorwa byapanzwe kera, raporo zirahari z'inzego z'iperereza harimo iza CIA n'inzego z'iperereza zo mu karere bavuga ibintu bya terorisme muri kariya karere, n'ibikorwa Kagame yatangiye kera. Turabisobanura kandi barabibona, barabizi. Kugenda ukarasa abantu kuri suriti za Nairobi, Nairobi niwo mujyi mu karere uburimo abatuwarisi benshi, uburimo abantu bose, nta kindi kintu cyo kugaragaza. Iyo urasiye abantu muri suriti za Nairobi, guhahamura usibye guhahamura Abanyakenya, urimo guhahamura abatuwarisi baba baje, urimo guhahamura. Ni ukuvuga ba mukerarugendo, wa mugani iyo ugiye nk'i Nairobi mu mujyi kumanywa ukarasa umuntu nka Sendashonga, wa mugani ba mukerarugendo bose bahita bahamuka, nibyo? So, ni ibintu bakora rero deliberately. Ni ukuvuga mbese Kagame we mu Gifaransa baravuga ngo dini Pierre Doku, ni ukuvuga ko afata avuga ati nindasa Sendashonga ndabamwikijije, ariko ndahamura n'aba mukerarugendo bose bazaze mu Rwanda, kuko muri Kenya nta mutekano wari. Cyane rwose ni ibintu byo kwica inyoni ebyiri ukoresheje ibuye rimwe mu Cyongereza uko babivuga. Hanyuma nyine tumaze guhura n'abo bantu, uwo wari uhagarariye European Union mu Rwanda, ko twari dufite petitions na maraporo atandukanye, harimo na raporo yakozwe na University ya Mbarara ya ku nkunga bari bavanye ku Babiligi, turayibaha, barahambaza
ati ibi bintu izi petition zanyu n'izi iyo raporo iyo raporo se ya y'universite ya Mbarara yavugaga ko inkunga yakoreshejwe nabi. Oya, ntabwo bavugaga ku nkunga, bavugaga ku iyica ry'impunzi, kwicwa ry'impunzi no gushimuta impunzi mu nkambi, n'izo mpunzi zishwe ntihagire iperereza rikorwa, ntihagire ubutabera buhabwa iyicwa ry'izo mpunzi. Sibyo byose byakorwaga kubera ko wenda ari Kayihura wari wategekaga polisi, ntatuma abapolisi bakora nkete. Cyane cyane None se Museveni ariko n'ibintu by'iterabwoba, n'ibintu by'iterabwoba urabona nk'ubu ngubu usibye no gutera ubwoba Uganda, none se Kikwete ntiyavuze ngo azamuhitinga? None se aho barashe CS Ndashonga usibye Kenya kwirukana umugabo, bakirukana bamwe muri staffs ba embassy, ntibwakeye bakongera bagakingura? Mu Burundi se Kagame ntiyashatse guhirika ubutegetsi, abayobozi b'akarere bakabihagararamo, ariko byamubujije kujya kuri radio na televiziyo akabaza ngo ese uwo nguwo perezida aba hehe kuki atagaragara? Ngo naya serumu batangaga kwigiye gukupwa. So Kagame ni ikihebe? Kumwita ikihebe gusa ntabwo bihagije, ni umuntu mubi ukabije amahano ye, wumva yuko isi yose yabaho ishyigikira ibikorwa bye by'iterabwoba, kandi noneho bakabivuga nk'ibintu byiza. Ariko Kayumba Rugema ntuza uvuze Kagame nyine uravuga uti ni umuntu mubi, ejo bundi yavuze uwitwa Rutagungira wamufatanya n'uriya Fidel Gatsinzi bavuga ko mwashakaga ku cyane cyane ni umuki se Rutagungira kubona Rutagungira Kagame rwose avuga ati uwo muntu Rutagungira Rene ni umusirikare wahoze mu maeskoti ya Kabarebe yari serije bamwohereza nk'impunzi Uganda. Ndamuzi Rutagungira Rene, ntari nava Uganda, nahuye na Rene kenshi na Ingabire uyu mwana wo bishe cyari se Reni kuvana mu 2010 buri umwe wese yari azi yuko Reni yaje yise impunzi, ariko twese twari tuzi yuko akorana na Kabarebe, twaramuhungaga. Utaramuhungaga ni umuntu wabaga atamuzi. Reni niwe muntu wakoranaga na Kayihura, niwe muntu wakoranaga na Kabarebe mu bintu by'icuruzwa ry'imbunda nangwa yinjiza ry'imbunda zivuye muri Congo na Sudani, zoretse imbaga y'Abaganda hari aha, uzoretse imbaga y'Abakongomani hakurya hari. Ako ngako ni agatsiko k'iterabwoba kagenda kagera za Nairobi kakica bugasha shatse kakongera kagaruka. Itsinda rya Reni niryo ryakoranaga n'inzego z'u Rwanda mu gutegura abantu bagaye ibitero mu bice bitandukanye bya za South Africa. Ye ariko Kayumba Rugema ndagira ngo ngaruke ku muntu witwa Munyaruguru Emmanuel yari major mu ngabo z'u Rwanda ahungiraho muri Suede, kuko abantu bakomeje kuvuga ngo yarabuze ariko ndagira ngo umumbwireho ese mwarakurikiranye musanga amaherezo yaraba yayahe, kuko umunyaruguru ntabantu bamuvuga cyane, ngira ngo hari niwe wa mbere umuvuze ku maradiyo, ntabwo bajya bamuvuga abantu niwe bamuzi, byagenze bite ibintu? Munyaruguru ntago bamuzi abantu, kuko umunyaruguru yari umuntu wacishaga make cyane, yari umuntu w'imfura, nta bikorwa bya politiki umunyaruguru yigeze ajyamo, yabaga mu bikorwa by'amahoro no gufasha imfubyi n'abapfakazi. Yari afite asosiyasiyo yafashaga imfubyi n'abapfakazi. Maze menya Munyaruguru, namenye Munyaruguru kubera Prince Rwigemera. Munyaruguru nkora na Munyaruguru, ariko n'ubundi Leta y'u Rwanda yari isanzwe imugendaho, yamugenzaho ava mu Rwanda ahunga nk'uko abandi bose aba ex-FAR bahunze. Ako Munyaruguru ageza Madagascar, baramukurikirana
bashaka ngo bakorane nawe munyaruguru aravuga ati ndashaka gukora ibyanjye munyaruguru bapanga kumwica munyaruguru ajya South Africa ageze South Africa we yaratangiye kwikorera ashakisha ubuzima bwe munyaruguru bamusangayo bashaka kumurasirayo munyaruguru igihugu cya Norvège kimuha resettlement kimutuza amajyaruguru ya Norway ahantu ho bita Tromso munyaruguru abona akazi keza kweri yari igiye mu Burayi umunyaruguru agatsiko ka leta y'u Rwanda kabamaniye ko kitwa ngo ni diaspora kamugendaho nuko umunyaruguru bamukoreye dosiye ya genocide umunyaruguru inzego za polisi bahangaha zikora verification zisanga umunyaruguru ari inzira karengane umunyaruguru baramureka ariko umunyaruguru akagira abantu bamugendagaho za Tromso ndetse nahangaha muri Rusiro umunyaruguru bari bamufashe ari Kampala yagiye mu bukwe nyarwanda bw'umwana wa mushiki we bamufatana n'abandi bantu benshi niyo ya mirambo yo mwabonaga muri za Rweru uremeza rero ko yapfuye umunyaruguru baramwishe nyaruguru baramwishe abapolisi babikoze bakoze operation barahari gushinja ikintu gisigaye n'umuryango wa munyaruguru kuba wajya hanze ukarega ufite gihamya yihe yemeza kuba mwishe abapolisi bafashe munyaruguru barahari urabaze nubwo bamwe kayikura yabisha ariko abandi barahari abari muri izo operations sishobora kuvugaho bari ariko ndabizi ko bahari nanabwiye Norvège yuko ibimenyetso bifatika yuko leta y'u Rwanda ariyo yishe munyaruguru birahari abapolisi bari bari muri izo operation zo kubafata barahari Kayumba Rugema ntuza ibintu byabaye bwandi kuko namahano ndumva wubizi ndibuka koko ko bishe washarare ingabire wari umunyamakuru bagatwara leta na mutabazi n'abandi benshi igomba kubuzi ese ibyo bintu byagendaga bite nka mutabazi cyangwa ingabire babica byagendaga bite wowe wa ubishobora ibyo byakorwaga na polisi atashungu bita Ismail Baguma agakorana na Kayihura wamuhaga abapolisi babicanye barimo bari abafunze bafunganywe na Reni rutagungira nabo bariza Kagame cyane nibo bakoraga ibyo ngibyo n'abandi rero baje kuza gutinyuka bandikira mu president Museveni bamubwira yuko polisi yabo itarimo gukorera leta ya Uganda ahubwo irimo gukorera leta y'u Rwanda abahungu president Museveni abasaba guhura nabo ariko biba ngombwa yuko babica bashaka kubica abahungu baratoroka mu gutoroka barabakurikirana mu karere bavayo bajya ahandi aho bihisha ubu ngubu ariko ntabwo leta y'u Rwanda ikirimo kubahiga umunyaruguru rero yishwe na leta y'u Rwanda dufite gihamya simusiga isaha iyo ari yo yose amaraso y'umunyaruguru azahabwa ubutabera kimwe n'abandi benshi bashimuswe na bamutabazi mutabazi abari abashimuse mutabazi barahari ababi abazi ukuntu ingabire yarashwe barabizi barahari nabo ni abapolisi bo Kayihura yabwiye ngo nimurekere ni hanyuma rero muri ibyo byose izo petition zo twatanze muri European Union baragiye bahura na mushiki wabo bahura na Kagame bamuha petition Kagame abibonye abikubise amaso arasara nari naranditse inzandiko ziri open zigenewe president Museveni nari naranditse inzandiko ziri open zandikirwa prime minister wa Norway noneho ikirenze kuri ibyo ngibyo twahoraga ku nteko ya Uganda no mu office ya prime minister wa Uganda dusaba yuko habaho igikorwa kiperereza
no kubaza leta ya I mean ambasade y'u Rwanda kubera iki iri mu bikorwa by'iterabwoba. Aho ngaho rero niho havuye ikibazo cyo kuvuga ngo ndi mu Uganda mu rwego rwa RMC, RMC ntihakana ko Kagame nawe ari muri RPF kanabaye no muri RPF. Ntuza nduhungirehe sinzi niba ari uwa PSD niba ari uwirihe shyaka, ntabwo numva impamvu ikintu gishobora kuba ikibazo ngo Rugema n'uwa RNC kandi aravuga ku bicanyi babo. Mbese aba bantu banduhungirehe, aba bantu ba Kagame barimo kuvuga bafatiye Ubugande barangana n'abanyarwanda bashimutiwe mu Uganda bakabajyana mu Rwanda, bamwe bakajya muri Rweru abandi bakaba bafunzwe imyaka 25 ku byaha by'ibihimbano. Yewe ibyo bicirwa mu Rwanda ntagara abantu nangwa abadasingiza ingoma y'ubwicanyi ntago baba abantu. Maze nkanjye impamvu banyi yanyibasiraga bakomeza kunzanamwo bavuga Gatsinzi, Gatsinzi zo ntigize mbabwira Gatsinzi yabaye chairman wa RPF mu gihe cy'intambara abantu muri 90 kugeza muri 94 intambara irangira, akuriye region iyo bitaga B2 ya Mbarara. Gatsinzi muzi ndi umwana, Gatsinzi muzi njya mu ngabo, Gatsinzi muzi mu Rwanda akora muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge akiri muri sekretariya ya RPF muri 1995 aho ngaho 1996. Gatsinzi muzi akora muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, Gatsinzi muzi akorana n'ishami rya intelligence mu Rwanda rya external ari Uganda. Ariko noneho nge naheruka Gatsinzi mu 2003 matora ya Kagame ntabwo nigize mpura na Gatsinzi Uganda. Ariko kuvuga no gutaruka Rugema wavuye mu Rwanda gihe navuye 2005 kwezi kwa 12. Yewe wari uri kutubwira uwo Gatsinzi. Hanyuma Gatsinzi namuherukaga ngiye mu 2005 anyine 3 nyuma y'amatora ya Kagame ntabwo ngiye naherukaga Gatsinzi. Ariko noneho Gatsinzi naje kuza kumva ibyavuga ndeba n'ibyo leta y'u Rwanda yandika bavuga ngo ko namubajije data wacu ngo namubaza Kayumba usanga koko data wacu barashatse kujya kujyana bagiye no kumutera ubwoba bamubwira ngo nifatanye n'abahungu be azapfa ku manywa nafasha RPF I mean RNC bazamwica. Ikibabaje nuko icyo gihe cyo nari ndi mu Uganda nta nubwo nigeze ngera kwa data wacu, na data wacu ntabwo tugeze tubonana kuko presha yo leta y'u Rwanda aracyari Bugande. Aracyari Bugande ariko ni umusaza ukuze cyane. Maze impamvu bamwishyiramwo ni umwe mu bantu basa nk'aho batangije iyo RPF, ni umwe mu bantu bakiriye Kanyarengwe, ni umwe mu bantu bakiriye benshi, ni umwe mu bantu babafashije muri byinshi. Ariko urwo rwango no kugira ubwoba kwabo bumva yuko umuntu uwo ari we wese wabarwanya yahera kuri uwo musaza, kandi umusaza ntagishoboye yarakuze. Nta n'impamvu yatuma ihari ishobora kuba yatuma yagaruka mu bintu byo kurwana dore yuko atigize anataha. Ariko mbere yo gukomeza kankubaze uriya mukombozi bavugaga muri kumwe mujya gufasha inzego za Uganda gufata abantu niwe n'umuntu kimukombozi mukombozi wonzi ni umunyamakuru wabirukanye mu Rwanda bamuha ari umunyarwanda bamwambura ubunyarwanda bamwirukana mu Rwanda ari umunyamakuru bamuha icyo bita nani grata yo kutagaruka mu gihugu cye. Ariko mukombozi wo ngubona nawe nubwo nge nigize nkorana nawe sinamuze gusa nzi yuko aba Australia ntabwo nari nahura na mukombozi.
ariko nkeka yuko mukombozi nawe impamvu bamushyira mu majwi ari ukubera yuko mukombozi yandika kandi abanyira ngo ari n'umwe mu bayobozi ba RMC so ngira ngo rero babikoraga bafite gahunda mbisha bibaza yenda yuko nshobora kuba ndi kumwe na mukombozi b'ibyo bikorwa so ni ibyo ngibi byo navuga ku bintu by'amarira y'ingona yanduhungirehe na shebuja Kagame yewe ndumva yewe ibintu birakomeye koko none se wavuga ijambo ryo gusoza abatwumva bafata iki ku byo nduhungirehe yagushinje bareka iki mu munota umwe ibyo abantu bafata kuri Nduhungirehe ni nk'uko babifata kuri Kagame Kagame ni umwicanyi nk'uko abyivugira maze ntabwo yica abanyarwanda bonyine yica n'abagande yica abatanzaniya yageze n'aho avuga ko yakwica kikwite maze amahanga amaze kumenya ko uyu mugabo ari umwicanyi na leta ye ari yabicanyi isi yose yagiye itanga warnings nangwa intabaza nangwa integuza ku mpunzi z'abanyarwanda South Africa ariyo kesi ya Karige n'ahandi n'ahandi bafite ubwoba bwo gukora amahano bafite ubwoba bw'uko akarere kabamenye ntabwo bakibasha kujya gucura inkumbi maze aya marira yabo barashakisha no guhagarika no gufunga imipaka barashaka ngo nibura abantu babe batega amatwi baze mu biganiro nabo maze nta muntu ukwiriye kuvugana n'umurozi akagame na gatsiko ke ahubwo bakwiriye kuba hakato dore ko banakihaye yewe urakoze Kayumba Rugema nakwibutsa abumvaga radio inkingi ko turi kumwe na Kayumba Rugema uri muri Norvege niwe twavuganaga hano muri studio za radio inkingi Brussels mu Bubiligi muri kumwe na Musabyimana Gaspard ngaho muramuke Kayumba muramukeho Gaspard mani gumisha